tukivuga kuri iri siganwa ry'amagare, polisi y'u Rwanda yagagaje imwe mu mihanda izifashishwa n'abaturage mu gihe cy'iyi shampiyona y'isi y'amagare izatangira ku cyumweru tariki 21 Nzeri. Mugenzi wacu Adams Kwizera aragaruka kuri iyi mihanda amagare azakoresha ndetse n'indi zabagenewe gufasha abaturage mu ngendo za buri munsi. Hasigaye iminsi barirwa ku ntoki ngo shampiyona y'isiganwa ku magare ku isi itangire. Ni igikorwa cy'amateka haba ku Rwanda ndetse no kuri Afurika nk'umugabane rigiye kuberaho bwa mbere. Ni shampiyona ikinirwa mu gihugu cyatoranyijwe kuyakira, aho bari n'umwanya wo kugaragaza bimwe mu bice nyaburanga bikigize. Ku Rwanda bizaba ari akarusho bitewe n'umwimerere n'imiterere y'ibice bigize umujyi wa Kigali. Iyi shampiyona izakinirwamo bimaze kubikurira ba mukerarugendo. Mu minsi 8 ibyiciro bizarigitabira bizakinira mu mihanda itandukanye. Duhereye ku itariki 21 Nzeri, icyiciro cy'abagore nicyo kizabimbura ibindi, aho bazaba basiganwa n'ibihe individual time trial guhera saa 4:10 kugeza saa 6:55. Abagabo bo bazahera saa 7:45 bageze saa 10:30. Ibi byiciro byombi bizatangira kuri BK Arena, bakomereze kuri Simba ya Kimironko, kwa Rwahama, Shelando, Prince House, Sonatube, Nyanza ya Kicukiro, Gahanga, maze bagaruke Sonatube berekeza Rwandex. Kanogo muri rompo yo mu mujyi, bagaruke mu Kanogo nanone berekeza Medhill, bazamuka umuhanda w'amabuye wahazwe nko kwa Mignone berekeza ku Muvunyi, hanyuma basoreze kuri Kigali Convention Center. Umunsi wa kabiri w'irushanwa hazasiganwa abagabo ndetse n'abagore batarengeje imyaka 23 mu cyiciro cyo gusiganwa n'ibihe individual time trial. Kuri iki cyiciro abagore bazasiganwa mu ntera y'ibirometero bisaga 22 naho abagabo ibirometero bisaga 32. Ku munsi wa gatatu abangavu bazasiganwa ibirometero bisaga 18 naho ingimbi basiganwa ibirometero bisaga 22 muri iki cyiciro cyo gusiganwa n'ibihe. Umunsi wa kane uzaba wihariye kuko hazakinwa icyiciro cyaho ikipe isiganwa n'igihe ariko mu bahungu n'abakobwa icyarimwe. Kuri uwo munsi hazakoreshwa imihanda mishya ari Kigali Convention Center, ari naho bazahera berekeza Shelando, Prince House, Sonatube, bafata umuhanda werekeza Nyanza ya Kicukiro, nyuma bagaruke Sonatube berekeza Rwandex. Kanogo, Medhill, bafata umuhanda w'amabuye wahazwe nko kwa Mignone berekeza ku Muvunyi, bagaruke Kigali Convention Center.